Ndumva umupira uzivugira kuko ndakeka turi gutegura match kuri match. Turi gutegura match kuri match kandi icyo naheraho nuko nakwizeza abafana ko iriya ni match nk'izindi. Match nk'izindi kandi match twiteguye. Ntabwo twitaye ku byo bari kuvuga, bafite uburyo bari kwitegura, wenda byo bafite uburyo bari kuvuga ariko twebwe tuzi ko 100% tugomba kwitsinda. Turaganira umunsi ku munsi cyangwa wanabibonye na mbere yuko dutangira twaganiriye. Ni ukuvuga ngo match ifite agaciro ko ubu none ntabwo turi gutekereza kuri match twatsinze ya Rayon Sports. Kiriya yararangiye kandi ifite agaciro cyane ni iyi ngiyi. Ifite agaciro cyane ni iyi ngiyi ko nituyitsinda maybe izindi zikaruha tuzaba turi imbere ho nibura amanota ane. Ni ukuvuga rero match twashyize imbere cyane ni iyi ngiyi. Muri match zose dufite zadukomereye ni iyi ngiyi igiye kudukomera ko niyo match tugomba gutsinda kugira ngo tudatakaze umwanya wa mbere. Ndumva rero iyi match tuyiteguye 100% kugira ngo tuyitsinde. Urugendo rurakomeje. Urugendo rurakomeje. Wembe ni ule ule. Wembe ni ule ule. Tugomba gutsinda. Murakoze cyane. Murakoze.